ntabwo ari byo kuko ni memo abayobozi bahaye abakozi babo. Nubona iri tangazo uko rimeze rirangira ku paragrafe ya nyuma baravuga ngo use this policy memorandum is intended solely for the guidance of USIS personnel. Ni ukuvuga ngo tubwiye abakozi bacu ibyo bagomba kwitwararika, ntabwo rero abasaba ribareba. Makuru noheri nziza. Amakuru Imeze nongere mbaye ikaze nshuti bakunzi ba Rwanda Abroad, tubagezaho amakuru atandukanye by'umwihariko amakuru yo muri diaspora. Nk'uko mubizi diaspora hagenda haba amakuru menshi atandukanye, by'umwihariko kuri iyi nshuro harimo haravugwa itangazo ryashyizwe hanze rivuga ko umuntu usaba green card agomba gusubira mu gihugu yari arimo kugira ngo abe ariho process ye ikomereza, hanyuma azabone nabona green card azabone kugaruka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aya makuru rero twashaka kugira ngo tuyabaze Eric Kayihura, amenyereye byinshi mu bijyanye n'abimukira, amategeko ajyanye n'abimukira, kubera ko ari no mu ishuri ryabyo, adusobanurire byimbitse kuri iri tangazo. Nabonye ibiganiro yakoze kuri Teleruhuka, mbasabe ko mwazajya mujya kuri Teleruhuka mukanareba amakuru menshi ajyanye na diaspora. Yabigarutseho avuga ko ngo abantu dushaka ko twabifashe uko bitari. Reka mbanze ngo ikaze Eric Kayihura muri iki kiganiro tugiye kugirana. Urakoze Richard. Ngo abantu twibeshye kuri iri tangazo twabonye ryagiye hanze, wadusobanurira iki kuri iki cyemezo gishya cyatangajwe cy'uko ngo usaba visa, usaba green card agomba kubanza gusubira mu gihugu cye, hanyuma process igakomeza, yayibona akabona kugaruka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Abantu barimo kwibeshya ko ari itangazo rigenewe abasaba, ntabwo ari byo kuko ni memo abayobozi bahaye abakozi babo. Nubona iri tangazo uko rimeze rirangira ku paragrafe ya nyuma baravuga ngo use this policy memorandum is intended solely for the guidance of USIS personnel. Ni ukuvuga ngo tubwiye abakozi bacu ibyo bagomba kwitwararika, ntabwo rero abasaba ribareba. Ni nko kuvuga ngo ese ko mwari murimo guha green card abantu muhubutse mwibagiwe amabwiriza twabahaye ameze gutya na gutya. Banzu dusobanurire ubundi se nize mpinduka zabayemo. Uko bimeze ni nko kubibutsa ubundi kugira ngo winjire ku butaka bwa Amerika ufite visa ya non immigrant, uri umuntu uzasubira mu gihugu cyawe, noneho wagera muri icyo gihugu muri Amerika ugasaba ko iyo visa bayihindura ko ukaba noneho umuntu uzahaguma, hari ibintu byakurikizwaga byoroheje. Urugero, niba uvuye mu gihugu cyawe uje gushyingirwa, waturukaga tuvuge kuvuye mu Rwanda, wavaga mu Rwanda kuri visa ya fiance yitwa K. Noneho iyo visa ubundi ni non immigrant, ntabwo ari yo kuguma muri Amerika. Noneho wagera ku mugabo wawe cyangwa ku mugore wawe wakagusabira green card. Ubu rero icyo barimo kwibutsa abakozi ni ukuvuga ngo ese uyu muntu koko mugiye guha green card mwasanze iyo tuyimuhera iwabo hari kuba iki kibazo, ni ikihe kibazo cyari kubamo? Wibuke ko muri Amerika haba department ebyiri. Hari department ebyiri abantu bitiranya. Hari Department of State, ni Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ari yigenga za ambasade. Hakaba na DHS, Department of Homeland Security, y'umutekano imbere mu gihugu. Ni ukuvuga ngo iyo uvuye mu gihugu cyawe n'ibyo wasabye ambasade byose biba bigengwa na Department y'Ububanyi n'Amahanga. Wagera mu gihugu ugatangira kugengwa na Department ishinzwe umutekano imbere mu gihugu. Ni ukuvuga ngo ni abantu ba USIS, kino kigo dusaba ibyangombwa, barimo kubibutsa ngo ese ko murimo gukora akazi ka Department y'Ububanyi n'Amahanga
kandi mwebwe muri abo umutekano imbere mu gihugu mwaretse aba bantu bakajya bajya kubisabira iwabo bakagengwa n'iyo minisiteri y'ububanyi n'amahanga byakwemerwa bikemerwa byakwangwa bikangwa aho kugira ngo mubyirundeho ariko nta cyahindutse n'ubusanzwe niko bakoraga gusa ni nko kubabwira ngo mwibuke igitsure ubwo ku muntu ushaka gusaba green card ni yakwitwara gute hari icyahindutse wenda ku muntu wari uri muri Amerika wenda dufate wenda urugero afite asylum ashaka gusaba green card cyangwa se yarashyingiranywe ashaka gusaba green card we yabigenza gute nibyo nahereyeho ntabwo iri tangazo rireba abakozi ni ukuvuga ngo uwasabaga agumya asabe uko bisanzwe ariko abazi yuko igitsure kigiye kujyaho bitandukanye n'ukuntu byihutaga mbere urugero iyo waje uri umunyeshuri nyuma yo kwiga ugahita ubona akazi muri Amerika wahitaga usaba ya visa student visa yawe bakayihindura bakagusabira ugasaba green card ubu rero basabye ko uzajya ubanza utahe icyo kigo kiguhaye akazi kigusabire green card uri iwanyu niba waraje intangaha nk'aba bazaza gukina umupira bazaza mu gikombe cy'isi hari uba afite talent Amerika ikeneye bakavuga bati ashobora kuhagera agasaba ko viza ye yo kureba igikombe cy'isi nirangira azasaba green card ati mfite talent yemerewe mwashyize mu itegeko ry'uko ufite iyi talent mwemerewe kumufata ubwo babwiye abakozi babo bati uwo muntu nimumubona muzamubwira abanza atahe ajye kubisabira iwabo urumva ni nk'icyo cyonyine cyahindutse ariko ubwo aho urumva ko bireba umuntu uri muri Amerika ushaka green card birimo biratureba yego ariko urimo gusaba ntabwo bamubwiye ngo wisaba arasaba hanyuma abakozi bo nibo baza kubireba bavuga bati uyu nguyu urumva hari ijambo bakunze kugarukaho cyane muri iri tangazo ijambo ryitwa ngo administrative grace na extraordinary relief ayo magambo bakunze kuyagarukaho muri buri paragraph ni ukuvuga kwibutsa abakozi ngo kubaha green card ni ibintu bibiri mugomba gushingiraho administrative grace mwebwe nk'abakozi bacu icyo muzashingiraho ntawe uzabarega ni ubushake bwanyu mwabibima nta tegeko nta wabijuririra ngo dore uyu muntu anyimye iki hanyuma hakaza extraordinary relief uwo muntu mugiye kubiha ese koko afite impamvu zidasanzwe zituma adasubira iwabo kubisabirayo ariko izo mpamvu nanone ntibazisobanuye urumva ko uwo bita adjudicator wa mwofisiye ushinzwe kwakira impapuro akagutumiza akakubaza akaguha green card cyangwa akayikwima uwo muntu bamurekeye ubuhuru niko navuga ni ukuvuga ngo uwo muntu kugira ngo azabiguhe azavuga ati nshingiye kuri iki kintu kidasanzwe gituma adasubira iwabo kujya kubisabirayo ubwo ni iki wabwira noneho umuntu wari uri mu nzira zo gusaba green card umuntu uri mu nzira z'uko wenda wagize ubwoba ati wenda bagiye kunsubiza mu gihugu cyanjye wamubwira icyo umuntu uri muri Amerika ntacyo namubwira kidasanzwe kuko ntabwo iri tangazo rireba abasaba bagumye basaba uko bisanzwe gusa araba yiteguye ko hagiye kubaho igitsure kiruta icyakoreshwaga mbere byaba se bihura na bya bindi biheruka kujyaho by'uko umuntu ibibazo bisaba by'umuntu ugiye kujya gusaba ubwenegihugu byongerewe hakaba harongereweho ikindi gitsure byaba biri mu murongo umwe ahubwo hari ikindi cyemezo cyari giherutse kubaho hari ikibazo cyabaga muri gusaba green card
gusaba ubuhunzi no gusaba ubwenegihugu, hari ikibazo kivuga ngo ufite ubwoba bwo gusubira mu gihugu waturutsemo. Icyo kibazo bagikuye muri ibyo bibazo, bakivanamo bacyohereza muri ambasade. Ni ukuvuga ngo cyavuye muri departoma y'umutekano imbere mu gihugu kijya muri departoma y'ububanyi n'amahanga. So muri ambasade nibo bazajya bakubaza icyo kibazo. Urimo gusaba viza bwa mbere, bazajya bakubaza ngo ese ufite ubwoba bwo kuba muri iki gihugu? Birumvikana ko niba ushaka viza utazavuga ngo mfite ubwoba, uzavuga ngo hoya nta bwoba mfite. Nugera muri Amerika ukavuga ngo ndashaka ubuhungiro, bakubwira ngo ariko hari igisubizo wahaye ambasade, wababwiye ko nta bwoba ufite, bihindutse bite? Warabeshye, kandi urabizi ko kubeshya Amerika ari icyaha gikomeye hano. Birajyanye ahubwo n'ibyo ngibyo. Icyo cyemezo bafashe cyo kohereza icyo kibazo muri ambasade ni kimwe no kuba bafashe abantu bashaka kuguma hano kandi barasabye viza bavuga ko bazataha. Ni nko kubabwira ngo nimusubireyo, ibyo bintu mubidiringe na ambasade, twebwe ntabwo bikiri ibyacu. Ariko nanone aba ofisiye ntabwo bababujije kwakira green card, ziriya mpapuro I-485 abantu buzuze iyo basaba green card, abazakomeza bazuzuze, hanyuma ofisiye agendere kuri icyo kintu bamuhaye, bamwibukije, avuga ati ndabimuhaye cyangwa se uyu simbimuhaye. Eric Kayihura, reka tukubaze kuri iki cyorezo cya Ebola kivugwa muri Congo ndetse na Uganda. Amakuru avuga ko hari n'umunyamerika wanduye iki cyorezo. Watubwira ese ni iki umuntu wenda wifuza kuza muri Amerika cyangwa umuntu wifuza gutembera muri ibihugu uvuye muri Amerika yamenya kuri iki cyorezo cya Ebola n'ingamba zafashwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Ya Ebola mu mategeko y'umuryango mpuzamahanga ushinzwe ibyorezo OMS cyangwa WHO ntabwo iraba icyorezo, biracyitwa ikiza gusa cyangwa indwara, kubera ko ntabwo irafata abantu benshi. Ariko kuva aho yavugiwe ahitwa Bundi Buryo, ni agace ka Uganda kegereye Goma, kegereye Congo, Amerika, ambasade ya Amerika ya Kampala yahise ifunga imiryango, ivuga ko abantu bashakaga viza bazagumya kureba ku rubuga rwayo niba yafunguye. Hanyuma departoma ishinzwe umutekano imbere mu gihugu na departoma y'ubuzima hano n'ikigo gishinzwe ibyorezo cyitwa CDC basohoye itangazo rivuga ko abanyamahanga bavuye muri Uganda, muri Congo no muri Sudani y'Epfo batemerewe kwinjira ku butaka bwa Amerika mu gihe cy'iminsi 30 uhereye iryo tangazo risohotse. Hanyuma abanyamerika n'abafite green card n'abandi Amerika yahitamo ko bashobora kwinjira, bo bakazinjirira ku kibuga kimwe gusa. Uzi ko Amerika ifite leta zirenga 50, ngira ngo ni 51, ariko abo bose uzaza ku butaka bwa Amerika azururukira kuri Washington Dulles International Airport, ikibuga cy'indege mpuzamahanga kiri Washington, nicyo cyonyine kizakira umunyamerika uturutse muri ibyo bihugu. Kubera iki ari cyo kibuga cyonyine? Aho niho bashyize ibintu bijyanye no gukumira ko Ebola yakwinjira ku butaka bwa Amerika. Uzajya ubururuka uhita uhura n'ababishinzwe, niba bazagushyira mu kato ntabwo mbizi, ariko niho bazacungira ibijyanye no kuba wakwinjiza Ebola muri Amerika. Bashyizeho ikibuga kimwe gusa rero, ibindi bibuga ntabwo. Umuntu uturutse Uganda, umuntu uturutse Congo n'umuntu uturutse muri Sudani y'Epfo, nta kindi kibuga bazamwemerera kwinjiraho atari icyo ngicyo. Njya mbona ukunda gukina n'amagambo cyane, ukayagoragoza ukamenya ibi bintu byo kuvuga ngo icyorezo, ikiza, ubundi bitaniye he? Watubwire ni gute bamenya ngo ni ikiza, ngo ni icyorezo, bitandukaniye he? Mu mibare ya WHO cyangwa OMS bavuga ko ikiza
igihinduka icyorezo cyangwa se indwara yitwa icyorezo iyo ifashe umubare runaka wegeranye mu gihe runaka, bafite imibare bakoresha bakavuga bati aka gace gatuwe n'abantu 5,000. Niba abantu 5,000, niba abantu bataragera ku mubare runaka kandi aha hantu batuwe n'abantu 5,000, ntabwo kiraba icyorezo, cyitwa indwara isanzwe. Ebola rero ahantu iri bavuga yuko ku bantu 1,000 bataragera, abafashwe bataragera kuri 50, bityo ntabwo cyari cyitwa icyorezo, ni indwara isanzwe. Ariko mu kinyarwanda ubundi iyo tuvuze icyorezo twebwe bivuga ikintu kidasanzwe gihise kiba ku kanya. Niyo yafata umuntu umwe, twe mu kinyarwanda tubyita icyorezo, ariko mu mategeko y'umuryango mpuzamahanga ushinzwe ubuzima ntabwo biba byari byitwa icyorezo. Hanyuma muri iki gihe abantu bitegura igikombe cy'isi, hari abantu bagize ubwoba bati wenda isi izaza ku bibuga, hari abantu bagifite ubwoba bw'uko wenda batajya kureba imipira. Nabonye na ambasade y'Amerika mu Rwanda ishishikariza abantu bose bumva bafite ibyangombwa, bumva bashobora kuzakora akazi, ko basaba izi viza, ko bazaborohereza kubona viza. Ni icyo umuntu yamenya wenda kuri iki gikombe cy'isi kijya kubera muri Amerika ku bijyanye na viza, ku bijyanye na ICE? ICE, Sekreteri wa leta ushinzwe ububanyi n'amahanga Marco Rubio yemeje ko bagiranye inama abayobozi ba Amerika n'abayobozi ba FIFA, kiriya kigo nyine mpuzamahanga gishinzwe umupira w'amaguru ku isi, bakoze inama bemeranywa ko ICE itazakorera aho ibibuga biri. Ni ukuvuga kugira ngo abantu birinde ubwoba. Hari n'ababaga barasabye ubuhungiro bari muri Amerika bifuza kujya kureba umupira bakagira ubwoba, ariko iyo nama yemeje yuko ICE itazegera aho ibibuga biri, kuvuga ngo bamaze ubwoba abantu. Ahubwo Perezida Trump yemereye abapolisi lokale, abapolisi bo mu masiteti no mu mijyi izaberamo igikombe, ko azaboherereza inkunga irenzeho amafaranga kugira ngo bakore akazi neza, bagakore n'ako ICE yari gukora, ariko ICE itahageze. Nta bwoba rero ku bibuga. Ndumva abasaba viza se ubu ntibatinze. Niba hari umuntu utarasaba viza kandi igikombe gisigaje ibyumweru bikeya, ngira ngo babashishikarije gusaba viza igihe burya baba bagomba no gushyiramo nk'amezi 3 yo kugira ngo barebe niba bagenzure niba ibyo wababwiye mu madosiye ari ukuri. Ndakeka uwaba ateganya kuza mu mupira akaba atarasaba viza, ndakeka arimo gutinda. Hanyuma reka tugushimire cyane ku ikiganiro utuhaye kuri aka kanya uba wigomwe. Tubwire abantu ko amakuru menshi bashobora kuyasanga kuri Teraruhuka. Ngushimira kuri ibi biganiro ugenda ukora, kuko hari abantu benshi baba batazi aho bakura amakuru, kandi muri Amerika ikintu kigoye cyane ni ukumenya amakuru. Wenda sinzi icyo wagira inama abantu. Hari igihe umuntu yibaza ati ese mfashwe na ICE nabigenza gute? Ese umuntu wanjye aramutse afunzwe muri Amerika nabigenza gute? Hari umuntu aba atazi amakuru y'uko yabigenza. Numvise utanga amanimero wenda y'ahantu muri New Hampshire, ariko sinzi niba ariho hose muri Amerika umuntu afite ubushobozi bwo kuba yahamagara wenda abaroya b'ubuntu. Sinzi icyo wagira inama wenda umuntu ushobora kuba yakenera ubufasha bw'amategeko ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ari umwimukira. Nicyo twashingiye urubuga tunarwita Teraruhuka, kugira ngo amakuru barimo gukura kuri za TikTok n'ahandi abakura umutima bajye baza kuri Teraruhuka bumve ibiri nyabyo ni ibiki. Kuko nk'ubu nk'icyemezo nk'iyi memo abayobozi bahaye abakozi babo bo muri USIS bababwira bati mukaze igitsure, birahita bigera mu bantu, bikagera ibinyamakuru bikabisimbukiraho bigakanga abantu, bakanabihindura ku buryo abimukira bagira ubwoba. Ugasanga
ugasanga ntabwo byari bikwiye. Ikindi Tereruka nayishinze nshaka kugabanya bariyeri iri hagati y'abantu batavuga icyongereza n'ubuyobozi. Urabona umuntu ashobora kumva amakuru n'iyo byaba bimureba n'iyo byaba ari ibintu byiza, ariko kubera ko atumva icyongereza ntamenye icyo bavuzemo. Ubwo rero iyo nyabonye ngewe ari mu cyongereza nyashyira mu rurimi yumva kugira ngo abashe kumva ikimureba. Amatelefone wumvise ntanga ni amatelefone, ni itangazo ryakozwe n'ikigo cyitwa Boston Immigration Accompaniment Network cyangwa se BIJAN kiba Boston muri Massachusetts, bivuga ngo mwigire ubwoba abantu mutuye muri Massachusetts, muri Maine, muri New Hampshire, Vermont, Connecticut, aya mastate yegereye Boston. Babashyiriyeho ibigo bitandukanye. Ufite ubwoba bwa ICE cyangwa ufite uwawe wafunzwe, aho waterefona. Basanzwe muri Maine bazi ikigo cyitwa IRAP, Immigration Legal Advice Project, Advocacy Project, ariko no muri New Hampshire hari ikindi kigo cyitwa ACLU, American Civil Liberties Union. Hari muri Massachusetts cyitwa American Friends Service Committee, hakaba n'icyitwa Legal Representation Fund Project. Ibyo bigo birababwira ngo muhumure, twe dushobora kubunganira, niba mudafite amafaranga tuzabunganira ku buntu. Iyo uyafite icyo gihe wowe wishakira umwavoka wawe bwite, ariko iyo uri umuntu utayafite, ufite winjiza udufaranga dukeya, aba baragufasha. Ni ukuvuga ngo wakagombye gutunga nimero ya bamwe muri aba igihe ugize ikibazo ukabitabaza. No mu zindi state bagiye bahari, ntabwo buri state yose nagenda ndondora ibigo bihari, ariko ni byinshi bifasha abantu batishoboye kubunganira, n'iyo baba bishoboye bikabareberera niba koko mu gufungwa kwabo nta karengane karimo, niba koko hakurikijwe amategeko. Ni ukuvuga ngo rero aho umuntu ari hose yagombye gushakisha ibigo bene nk'ibi ngibi biba bihari. Biba bihari, ari abantu bashinzwe kureba uburenganzira bw'impunzi no kureba uburenganzira bw'umuntu ku giti cye muri rusange niba bwubahirizwa. Igihe cyose umuntu wawe afunzwe ntabwo wagombye gupanika cyangwa ngo uyoberwe icyo gukora, kandi wibuke ko iyo umuntu afunze we ntaba afite telefone, ntaba afite uko avugana n'abantu. Umuntu uzi ko atarabona ibyangombwa yakagombye kwicarana nimero ya telefone y'umuntu yahamagara akamufasha muri ibi bintu igihe yafunzwe, ariko akaba amufite mbere y'uko afungwa, kuko nafungwa sibwo azatangira kubashaka. Dusoza, ongera ugire icyo ubwira abantu bakutse umutima babonye iri tangazo rivuga ko umuntu wese usaba green card agomba gusubira mu gihugu cye. Gira icyo wongera ubibabwiraho abantu mu gusoza kino kiganiro. Ni iki babimenyaho, ni iki wenda abantu biteranije bagomba kumenyaho cy'ukuri? Icyo nababwira ni uko iri tangazo ritareba twebwe abasaba ibyangombwa, waba usaba green card, waba usaba ubwenegihugu, waba usaba ubuhungiro. Iri tangazo rireba abakozi b'ikigo gishinzwe gutanga ibyo byangombwa cyitwa USIS, ribibutsa kugira igitsure ngo uwo bahaye kuguma muri Amerika azabe afite impamvu koko zidasanzwe, extraordinary reasons. Ni impamvu zidasanzwe, kuko yashoboraga gusubira iwabo, ibyo abasabye akabyakira iwabo. Iyo rero wowe wagaragaje ko utabasha gusubira iwanyu, urumva ko ufite impamvu zidasanzwe. Babibukije gusa ukaza umurego. Umuntu natanze ingero ebyiri z'umuntu waje aje gushyingirwa n'umuntu waje aje kwiga. Abo ngabo iyo baje baza bafite viza zisubira iwabo. Gusaba rero ngo singitashye byabaga byoroshye. None abayobozi bibukije abakozi babo ko bitagombye koroha. Uwo muntu ajya basobanurira impamvu atasubiye iwabo ngo ategereze green card iwabo.
ari umunyeshuri, ari uwaje gushyingirwa, ari ufite talenti cyangwa se ubumenyi budasanzwe, bajyaga baza bagera inahangaha bagahita basaba guhindurirwa viza, none bavuze ngo mukaze igitsure kugira ngo umuntu mumwemerere iyo viza yo kuguma hano, ajye abereka impamvu zidasanzwe, atasubira iwabo ngo abe ariho abitegerereza. Gusa nanone hano nisegura, ntabwo ngira inama abantu mu mategeko, mbaha amakuru, bo bakishakira umunyamategeko. Okay. Abantu bakubona gute? Email yanjye ni tereruhuka@gmail.com. abantu benshi baranyandikira, nkabasubiza ibyo bansabye, iyo bansabye kubivuga nkabivugaho, iyo bansabye kubashakira umunyamategeko, hari abanyamategeko benshi dukorana, ndababashakira. Ni email yanjye ni tereruhuka@gmail.com. Okay, ubwo twebwe rero turi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umuntu uvaga ashaka gusaba green card ntitugire ubwoba, niko uri kutubwira? Ni ugukomeza, nta cyahindutse, gusa ni ukwitegura mu ibazwa ryawe, mu ibazwa ko bazatinda ku mpamvu ivuga ngo kuki utasubiye iwanyu ngo utwake green card uri iwanyu. Okay, reka ngushimire cyane Eric Kayihura kuri kiganiro utuhaye, kandi mbwira abantu ko bashobora kugusanga kuri Tereruhuka bakaba babona ibiganiro bitandukanye, amakuru menshi ajyanye n'abimukira y'ibibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Wakoze cyane kuri uyu mwanya w'igoma. Murakoze cyane Richard, barakoze n'abakurikira Rwanda Abroad, nanjye ndayikurikira, mugeraho ibiganiro byiza. Murakoze. Urakoze cyane.